Ewana, ibi biba ari danger. Siko numva uhumagira, byakugendekeye gute mu nzira? Banje nihuta ngo nabicira gahunda umusore. Imana y'u Rwanda rwasamariza, twataramye tureba televiziyo, harimo filime ikubita, tukajya kuraguza kuko mada. Yewe we, mbega umukobwa mwiza aremwe n'Imana! Umukobwa aremwe n'Imana, abandi baremwe na Petero. Nabura kugira isoni z'uko nabyara nawe ngisoni. Ntiyakubwiye ngo hari akana ejo bundi ngo witsindikanye mu miyenzi y'abandi? Iwafuri none ubwo mutekereza ko nasanze ari isugi? Wasanze ari igiki? Cyangwa kariya kana ukabona kuri. Oya, ubundi ubwo nshimye ko numva wowe umwuga wukomeje rwose, warabaye rusekuru. Yabaye Hanyuma se rusake wowe ra rwose. Uwo mugore uvuga ni ubundi se ko numva ngo urashaka umugore cyangwa urashaka umukobwa uzagira umugore? Njye ndashaka umukobwa nzagira umugore. Ari abajyambasi bashobora kumpfunyikira njya kuzigura. Uri ku muhanda atagira uwamwitaho, ubuzima bw'imuhanda ntiwabumurusha, mubaze umurara. Ah, bimeze bite yo? Nta wandusha se? Ntubibona? Nene. Ni uguhita tubikora ifari. None se ahubwo ngiye ko nkunda kuzizana, ngenda yifite, wowe kutantakazamo? Teka tubanze tunywe no fari kari butu nakaza mu masomo. Ibintu by'ibibiriti hano mba. Cyakora koza hino meci tuyinywe tu. Nkufaye mbyinjire mani. Igira fasi nkorera no ku gasomo. Abize se wakabura? Ntabwo nakabura. Reka Kasa twicare nyine. twineneke ntari bike. Mubizi se. Kuri aya mafari yacu kabisa. Ni uburyohe. Dutegereze ba baniga wenda baza bakaduha. Ni ubutamu. Iri fari naryo riba rikuru. Riramena. Akazi nta handi agaherahera, ni kenshi kabisa. Abantu bazana ibirego ni benshi, kandi hano tuba dufite ibindi birego byinshi tutarakemura, ariko reka kavanze kino cy'uno mukecuru. Waramubonye se? Ni hafi ya nabyo, ndabimubwira aho banza wajya yifitiye undi. Muri make kakaguhemeye mano. Arasaze. Reka nkubwize ukuri rero, ngewe Arasaze. Ngewe Yuda sibwo bwa mbere naba mvuze ikintu kandi kikaba. Uyu arashaka umugore, uyu arashaka kujya arya abana. Ngaho rizo. Wowe reka mbabwize ukuri, muri inshuti zanjye, ariko muri ba nta kigero. Muranabitekereza mukanicara mu nzira mukagenda mubyigamba: nzajya ndya abana, ndashaka umugore, nzajya ndya. Uwo mugore se uramushaka kuri Google? Ngo yenga arashaka kurya abana. Abo bana ushaka kurya, mu isoko hari isoko wabonye ribacuruza? Irishima nisunga mutishima, fata igihe umutije nkunda nawe kikugereho, uruhinja rujye ko nkabwibagiga iby'urupfu, igifu cyaruzuye sinkeneye ibyo. Ya mani yo bimeze bite se umusaza Juma? Wowe wa fisiperi mutese sha. Mfite agasombe. Takizamo Babiloni wanjye nicaye kora natwaye. None Numva ibyo bintu bibaho. Ndashaka ngo uhite untereka muri kabine twese duhita tugenda. Ese Olivier, usigaye ubahe we? Ni byiza shamuto, ndahari uretse kutambona. Mva shamugisha, ubwo se nabona nde wundi hano atari wowe? Ubwo se ushatse kuvuga iki mu byo uvuze? Nshatse kuvuga ko ari wowe nkunda. Sha, ibyo ni byiza, uretse ko njye sha, ibyo ntabwo njye mbirimo kabisa. Ngo? Nuko bimeze, ahubwo umfashije waba usohotse nkakora akazi k'abandi, dore mfite ibirego byinshi cyane, sibyo? Nawe ugiye mu kawe uri no kunyicira akazi. Genda genda nikorera akazi k'abandi. Urandebera kariya gashyano ngo karaza kandi ukabona n'akazi mba nifitiye ntikazanongere kugaruka. Ubundi nkuriya koko, nkuriya ntabwo akwiye kubukora aha ngaha rwose. Utakazemo imifuka ingahe ya sima? Enkari. Nka tubiri basi. Tubiri. Uzi ibintu njye nshaka kubona ikirere cyahindutse umukara man, cyari umweru. Kandi man, dukumbuye n'amakuru ashyushye. Wango niko bimeze. Ase man, ubundi we ko mbona Ntabwo wapfa mfite ifari. Ah, uba uri ku miriro gusa watwirengagiza. Hano mba ndi mu miriro tu. Ni agasandu, kagasahane sinafite. Base man, N'agasahane. Ni agapepa se. Mbanze nkubwire tu. Umva umusaza. Maze bite se umusaza? Ese wangu umuntu yakwinyese burira hano se? Nta birenze. Izi boro se None se zirenze. baba tipe. Ariko se Mana yanjye, ndabigenza ne ko umuryango wa papa sinzi aho uri, uwa mama nabo baranyanga kumara. Ariko chéri, reba aka kana karandiriye mpita nkaza. Oh bobo, ka Cedric disi. Bobo, so. Ega kana keza. Ukuntu ari cyiza sha. Yo. Karandiriye mpita Ah, ka nkaza. Cedric disi. Ya kana keza Bobo, disi. sha. Yo, we usoma mama Chris mukamukuyeho gute we? Nyine ndagiye arandirira mpita muzana. Ko tubura akana nk'aka ko Nawe byibaza aka ngaka. Akuze n'ibindi. Hako ni mwiriwe mwiza, madamu mwiza w'umutima. Mwiriwe bwabo mwiza w'urukundo. Shintu ibintu byambayeho. So uko yandembeje ngo nakeneye umwuzukuru da. Ariko si wundi wavuye ku izima twajya kuraguza. Erega si we wenyine, no mu rugo bamereye nabi. Erega uravuze abagore wowe rwose. Ntawe kubona ibyo bintu uri kumbwira. Urabona uru rugo ruto tumeze gutya ariko twajya kuraguza. None. Oya. Ntabwo ngiye byumva neza. Baza bameze gutya Ntabwo bajya bahataka. Indeta hano ntabwo uzaza. Amakuru mfite. Hari haruguru mbonye umudada afite phone iPhone 4 umweru waka mata shimushi wangu. Gukira rero kabaye. Umva nabirenze. Reka tubanze tugapacinga, reka tubanze tugapacinga hano duhita dutakara. Hari ibirenze. No, ibi byo noneho nshaka guhita mbona 50 cent yaje kuntu. Mubanze mudaheruka kuma amakuru ashya. Njye mba nicaye mu rugo. Tubanze tubakinge hasi. Is down. Ase man. Ariko man, njye homo nibamenya bazanyica. Bakwica se man, abapfuye ni bakeya. Wa mujyambasi wanje nawe ndagasa. None wowe ngo cisheni niba iwanyu bagukanira. Sura bino bintu mwanzanye mu njye. Ariko man, niba iwanyu bagukanira. None nanjye ishuri ryari rinda. Ntabwo biryoshye. Ntabwo ari imiti. No, niba ari ibirenze. Iyi sombe yawe ko mbona ikaze musaza. Irica. Imeze nk'ikoti. Mu mbeho nta bukonje. None njye reka njye mbacomoke mbacumingire ka kaniga. Urumva none mwe bite mwiyongoza ari hari haruguru man kwa karo. Mbase man. Kuri cya giti twagapfuye. N'amasaha bari kudusiga. Ako twagapfuye. N'amasaha bari kudusiga. Wallahi none njye ndaje. Urwo nagukundaga ntirwigeze runashira, nzaharanira no kukubera imfura, ibyo ntubyumva nzahanagura ayo marira. Twongere tubane, amaso yabo nabona ntibaduhinjarike, igihe ni iki ngiki ni ngombwa duhinduke, tubikore twitonze tudahubutse, maze nanjye mbone uko ngera kw'amabukwe. Nabyutse ngenda ngarutse ndakubura, amaso yanjye huzuramo amarira, sinifuje ko ibyacu byo birangira, garuka umarira ngo umoze n'aya marira. Nakurose nijoro ngira ngo watejemo, ubwiza n'uburyohe byuzura muri roho, mugambi ni ugusenga twiyambaza uhoraho, niwe uzi ibyiza n'ibibi bizatubaho. Bahungu nsange nzakwamamaza ku isanga, ubwiza ufite ukwiye kuba mu muryango. Bahungu nsange nzakwamamaza ku isanga, ubwiza ufite ukwiye kuba mu muryango. Ibihe nagiranye nawe, Daddy wa my. Ubwo reba byawe nuko yego nyine turagakeneye. Disi we, reba ukuntu ari keza disi. Reba ibyiso yawe. Ese shako byanze. Ako ntacyo tugomba gutegereza bizakunda. Nta kundi wenda nyine Imana izadufasha. Ariko se rero n'ibindi usanga ari nawe ufite ikibazo. Uvuze ngo kuki? Umva di iwacu twabuze ubukene, ntabwo twigeze tubura urubyaro. Mwabuze iki? Ubukene. Ariko reba ibintu dufite hano byose, urebe n'iparitse hariya, urebe n'ibindi byose tugiye kuzana hano. Nta kuntu nkora akazi akose buri joro, ariko wowe nawe unaniwe kwakira. Ariko none ukora iki se? Nkora iki? Ukora iki? Mba nitumye nakoze buri kimwe cyose ariko no. Ahubwo none se reka nkubaze, ko mba nyine uba witunnye wakoze buri kimwe, ni uwuhe musaruro wavuye? None urimo urazana aba bandi, yego ni byiza kuba twakabona, ako ubutaha tuzajya no kwa debuta kandi byibura tukarere, kuko si ubukwe yandembeje mu mwuzukuru uzikamwe nkwirukane ukaba utabikora ngo nzane undi ubyara. Wumva uzabikora. None se urumva nakora iki? Ubwo se unyirukanye ugasanga nawe ufite ikibazo. Oya, ikibazo twebwe kananakorekana nigenda. Genda n'ubundi ntakimariye, habe nta kimwe. Genda. Urabona ngo kiravuga ngo kirihenanga kikirute kigera ku buriri kikahita gisinzira. Hewe gato kucuri Imana izakoma, sibyo? Urambeshya. Cyakoze nzaza nko muri weekend itahe. Umva rero sibyo, amasaha arimo aradusiga kandi akazi ndabizi ubukene ntabwo nabuguhaye. Nituza murambaza ku biceri. Dore umugi kuri phone. Uzi ko ari cya kibyo batubwira. Hey, sister. Mwiriwe. Sha Angel afite ikibazo. Icyese Anya. Mu mezi abiri ashize naryamanye na Eric kandi nitwikingiye, none mba numva mu nda harahindutse. Baba waragiye kwa muganga kwipimisha se ngo urebe ko utwite? Igihe cy'uburumbuke cyawe ntabwo tukigera. Oya, ndabimubwira akambwira ngo nyikuremo. Nose ufite amafaranga yo kubikora? Oya, ntayo mfite. Gusa yemeye kuyampa kandi menshi. Uzamwake menshi ahagije nk'600,000. Noneho wowe uzahite wigera ahantu kure ntuzayikuremo. Ubwo se ni inyamwaka sinyikuremo? Urumva atazanyirenza? Oya ntabwo azakora, wowe uzakomeze mukundane umuvugana no kuri phone. Ariko zikari ibyo urakoze sha. Ariko gusa ntazagira umuntu ubwira ibyanjye. Sha Ani nta muntu uzayimenya kuko nanjye ejo byambaho. Urukundo nabonye ahandi. I only feel the love when you're around. I only feel the love when you're around, girl. Miliyoni gazi washaka. Ndabibona inzozi zanjye zirimo kumbwira yuko aka kanya muri iyi ndaro yanjye hagiye kuza umukobwa w'igisupusupu. Inzozi zanjye byara rongorwa. Fangelique. Yes sir. Afande Mugisha. Yes sir. Ni gute aba bashinze batunaniye? Tugomba kuba dufite umugambanyi uri muri twe. Ariko afande, ino misi irakomeye. Gusa ariko njye mfite amakuru avuga ko umugabo witwa Ndabaza ari muri abo abicuruza. Mukiranga. Njyewe ejo niboneye umugabo mukotanyi afite igikapu Agiha bamwe mu basore bameze nk'abarara. Hariya neza harimo inzu umva Nita rero tugiye ku mupfumu ariko ibibazo dufite tureta dusubizwa mo hariya harimo umupfumu ubwo ntabwo mbeshya he umva akora umuti mfite ikibazo cyo gutereta nkakunda sinkundwe njye ntabwo ubizi mfite ikibazo cyo kutabyara Yesu we kandi ngo mfite umugabo niba nawe uramufite ntacyo tugende ndumva twese dutinze muri ibyo ntacyo twagera aho tugenda. Ko numva ngize ubwoba nanjye nuko reka twisubire. Oya ntabwo twasubira n'ubundi twaje reka tugereyo. Ngaho bana iya ni wowe uhazi. Anita umupfumu baramundangiye ariko ntago muzi neza n'ubwa mbere ngiye mu bapfumu. Oya urihangana nanjye si ubwa mbere. Okay ntacyo wabona ariko gutabarwa kwacu tugende. Yemwe abaha mwiriwe. Twiriwe mu ndaro yanjye twiriwe rwose n'abakurambere twiriwe. Twakinjira nta kibazo injira mwinjire mukuremo ibirato byanyu by'inkweto mwamashyano mwe mugire vava mwamashyano mwe randura zino mbwakazi zishaka kunzanira inkweto mu ndoro. Abakurambere muramuka muzinjizemo bari kubashwekereza bakabateteranya bakoko mwamashyano mwe. Tugomba kwizerana tugakurikirana buri muntu wese nta n'umwe uducitse kandi bose tukabafa. Afande nguhaye umunsi umwe abo bashenzi ndabamaze kubafata n'ibyabo byose. Yego mubyeyi mukora amasanyana mwashinzemo twabikoze mubyeyi mugere vuba niko bamukobwa bungana n'ingurube itanyabasha kwenda hano. Nagira ngo mumbarize ku bakurambere wabuze urubyaro. Kagabo kavumbura idahe wabuze urubyaro. Yego mubyeyi wabuze urubyaro. Yego ikibazo cyawe nakibonye ugomba kuzana 3000 byo kugura abakurambere umuvinyo kugira ngo babanze bagukorere akazi kawe. Nabizanye mubyeyi. Gira vuba nyine washinziwe. Nabizanye. Gira vuba nakureba. Nimwakire. Kuma 500 se ayo nera kubwiye ngenda cerekanye nawe. Abakurambere ntabwo bajya bivuguruza. Mungeragereze. Nta kibazo ariko ndakugeragereza. Ariko ndebe. Niko se wowe ufite agasura nk'ak'ikivumvuri wowe urashaka iki? Mba mubyeyi. Mubyeyi ndi umubyeyi wa nyoko se cyangwa ndi umubyeyi wa se? Mubyeyi mumbarize abakurambere. Mfite ikibazo cyo gukunda ariko sinkundwe. Akundwa n'iminsi. Wowe uzi uwo ukunda washanuwe. Ikibazo mfite nawe uretse ndaza kujya gukemura nyuma ntakibonye. Aho wereka nkubwire ikibazo cyawe. Yego mubyeyi. Ikibazo ufite wereka nkubwire. Yego. Ikibazo ufite ariko nubwo twavuganye ugomba kujya kuzana agacuma inyuma y'uruzi ukakambutsa uruzi kugira uzabone urubyaro ariko mu gihe utazanye amafaranga ntabwo nzaguha umuti. Urumva? Yego mubyeyi. Ugomba kuzana 60,000. Ndabyumva mubyeyi. Cyo guha abakurambere. Yego. Kandi ugomba kuzana akabindi kambukijwe uruzi. Urumva? Yego. Urumva wasano? Yego. Kugira ubwoba se ntabwo urantinya. Oya. None se ko ufite ubwoba wasano? Njyewe ikibazo cyawe ngaho uzana amafaranga noneho gushakira ikibazo cyawe wowe. Nayaguhaye. Wamaye yo kugura abakurambere umuvinyo. Nayandi nari mfite. Nayandi wari ufite? Yego. Ngaho ugenda ikibazo cyawe nzagikemura wagarukanye amafaranga 60,000. Yego mama. Urumva wasano? Yego. Ngaho ugenda se vuba. Wowe ikibazo cyawe ndaje nyikemure. Urumva? Mubyeyi, ibyo bintu ntabikubujije, urumva washanuwe. Urambike cyangwa ugarame washanuwe, gera vuba vuba se. Utangiye kumenera ugahenera umugina, rabizwa vuba se washanuwe. Nze nkurambike washanuwe, buretse ngo wabuze abagabo. Tuzimanda mana bawe bigire, ndabizi ihanganye igihe. Tuzimanda mana bawe bigire, naho abatara bawe ubayimbure. Tuzimanda mana bawe bigire, ndabizi ihanganye igihe. Tuzimanda mana bawe bigire, naho abatara bawe ubayimbure. Nakubwiye kenshi none dore wanze kumva ibyaho ubica amazi kuko iwanyu ari abacuzi. Umaze kugura nibyo reka nguhe umukunzi. Ubuzima n'ishuri nkemura muri shuguri. Kwitaka si ugukundwa, gukunda si ukubeshya. Imbere niho ndeba impano ngiyi iraje. Imisozi ni fasi, injyana yo ni rap. Muhanzi ni air power, style igana original. Ubukaka n'ubutwari by'iyi njyana ndabitwara.